Ndabizi neza ko ujya ugira amatsiko yo kumenya ingano y'amafaranga yinjizwa n'abahisemo gukoresha social media nk'akazi kabo ka buri munsi, cyane cyane abakoresha YouTube, abafite channels zigiye zitandukanye kuri YouTube, abakoresha Instagram ndetse na Twitter, bafite abafollowers benshi kurenza abandi bagiye batandukanye. Ukumva umuntu arakubwiye ati ngewe social media ya Instagram yahindutse akazi kanjye ka buri munsi kandi kampemba amafaranga menshi, ukaba wibaza uti ahembwa ngahe? Ahembwa te? Nibihe asabwa kugira ngo atangire guhembwa? Dufite inshuti kandi nawe urazifite zagiye zireka akazi kagiye gatandukanye abenshi birukira, ariko we agahitamo kunyarukira kuri YouTube yifashishije kamera ye n'ibindi bikoresho bigiye bitandukanye nyine dukoresha kugira ngo tubagezeho amavideo nk'aya ngaya ndetse n'amajwi, maze akajya kuri YouTube agakora channel, akaza akagusaba ati nyaboneka kora subscribe kandi like, kora share ndetse na comment. Ese ubundi we yungukira he? Ubundi social media cyangwa imbuga nkoranyambaga zidufasha mu buryo bugiye butandukanye, harimo kwamamaza ibyo dukora, harimo abazikoresha kugira ngo babone amakuru ndetse n'abazikoresha kugira ngo zibahembe agatubutse. Ushobora kuza gutungurwa urebye ingano y'amafaranga YouTube ihereza abafite channels zigiye zitandukanye zujuje ibisabwa, ndetse turaje tukubwire n'ibisabwa kugira ngo ayo mafaranga nyine utangire uyabone. Ese waruzi ko hari channel zinjiza amafaranga arenga miliyoni 5 z'amanyarwanda buri kwezi? Hayo na mafaranga ashobora kuba n'ubucuruzi bugiye butandukanye budashobora kwinjiza ku kwezi, ariko kandi bamwe bakayinjiza bakoresheje YouTube channel. Reka dufate urugero rwa YouTube channel muri kureba aka kanya yitwa Ishuri TV, ari naho muri nyine mukura ubumenyi bugiye butandukanye ku ikoranabuhanga. Benshi mwahisemo kugira ngo tujye tuhahurira dusangire ubumenyi. Ushobora kwibaza ngo ko dufite aba subscribers aka kanya tuvugana 3800 ubundi duhembwa angahe? Gusa icyo nababwira nuko Ishuri TV ni YouTube channel ya company yitwa Reliable MS Company, ntabwo yashyiriweho kugira ngo yinjize amafaranga, ahubwo no kugira ngo ifashe abantu bagiye batandukanye kunguka ubumenyi ku ikoranabuhanga. Uti rero ndashaka gushira amatsiko atari Ishuri TV gusa n'izindi TV zigiye zitandukanye amafaranga zinjiza buri kwezi cyangwa buri mwaka. Uranyarukira ku rubuga socialblade.com, ni urubuga ruzwi cyane, ni urubuga rukoreshwa cyane n'abantu bagiye batandukanye bashaka gusesengura zimwe muri social media. Nkuko mubibona hasi n'amamiliyoni y'abantu bagiye batandukanye bazikoresha, icyo urubuga socialblade.com rugufasha nyine ni ugusesengura ukamenya ngo ese ubundi channel ya YouTube nubwo atari yawe yinjiza amafaranga angana iki? Ese nyirakanaka nakanaka bakoresha Instagram bakaba bafite abafollowers ibihumbi n'ibihumbi, amamiliyoni n'amamiliyoni, binjiza amafaranga angana iki? Ese abakoresha Twitter ndetse bakaba bafite abafollowers bagiye batandukanye bahembwa amafaranga angana iki? Ibyo rero socialblade.com ni kibereyeho kugira ngo ibafashe, n'urubuga ruzwi cyane ku isi. Waruzi ko ushobora no gufata YouTube channel yahande mu kindi gihugu ukabasha kumenya amafaranga nyirayo yinjiza? Reka dushyiremo Ishuri TV, ntabwo twakoresha indi channel ya YouTube kuko tubizi neza ko tutaba twabiherewe uburenganzira, kandi bibaye ari no kwamamaza byaca mu zindi nzira. Ishuri TV ifite video 51 ndetse n'aba subscribers 3800 kugeza ubu, ndetse n'aba views cyangwa abarebye video 90299. Reka tuyiselectinge hanyuma dutangire tuyikorere ubusesenguzi, niturangiza nawe ubwawe ushobora kujya kuri socialblade.com ugashyiramo indi YouTube channel uzi zizwi cyane hano mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari cyangwa no ku isi yose muri rusange, ukamenya ingano y'amafaranga. Hasi barakwereka amakuru ajyanye n'iyi channel, ndetse hasi nyine bakwereke n'ingano y'amafaranga. Ntabwo bakubwira ngo ni amafaranga 100,000 cyangwa ni amafaranga miliyoni, ahubwo barakubwira ngo atajya munsi naya atajya hejuru naya. Nkuko mubibona hari estimated monthly earnings, hakaba na estimated yearly earnings. Ni ukuvuga ni amafaranga iyo YouTube channel iramutse yariyandikishije nka YouTube channel zigomba guhembwa, nariya itajya munsi kugeza ubu, nariya kandi itajya hejuru. Urabona ko ari amadolari hafi 82, ubwo uko iyi channel igenda yiyongera uko mugenda mureba n'izindi video niko nyine nari amafaranga agenda ahinduka. Nawe rero impamvu tubikweretse ni ukugira ngo bwa bumenyi nyine twiyemeje hano ku Ishuri TV zo kubasangiza ku ikoranabuhanga, nawe ubukoreshe urebe izindi social media zigiye zitandukanye amafaranga zigenda zinjiza.
ushobora kuba wibaza uti runaka ufata kamera n'ibindi bikoresho by'amajwi akajya gutara amakuru akoresheje imodoka transport n'ibindi, ese we yungukira he? Ngayo nguko rero ngwino ushyire amatsiko ujye kuri socialblade.com, ushyire mu YouTube channel ushaka maze urebe amafaranga yinjiza. Ushobora kuba bakubwira bati YouTube channel ifite abakozi 10 ukanga kubyemera ndetse bahembwa neza, ukanga kubyemera cyangwa ukabona izindi filime zigenda zicaho z'uruhererekane ukibaza abo bantu bahembwa angahe kandi bose bakayagabana muri iyo filime n'amafaranga atari makeya, za kuri socialblade.com wishirire amatsiko. Iyo turebye ku zindi social media nka Instagram, naho ushobora kuza ukareba username runaka ukayizana kuri socialblade.com, ndetse no kuri Twitter ukareba username cyangwa nyine umuntu ukoresha iyo Twitter ukaza ukabizana kuri socialblade.com ukamenya amafaranga akoresha. Reka nanjye twongere tunabibasabe, mukore subscribe ndetse mukandi like mukore share kugira ngo abantu bishirire amatsiko agiye atandukanye. Niba kandi ukeneye kwiga amwe mu maprogramu ya computer mu buryo buri pratique, haba online cyangwa na offline, yandikisha kuri waishata.training.rw maze reliable MS company nka company izwi mu gutanga izo professional courses tubigufashemo mu buryo butandukanye. Niba kandi ushaka kuza muri groupe ya WhatsApp aho uzayobaza ibibazo bigiye bitandukanye tukagusubiza ku ikoranabuhanga, twandikire kuri iyo nimero uruzi aho ngaho. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. The company yitwa Reliable Means Company cyangwa se RIC Limited izwi mu gutanga amahugurwa ku ikoranabuhanga mu gihugu. Ushatse kunyura ku rubuga rwabo ni waishatu.training.rw.